Tugiye kuvuga imimaro ine karoti ifitiye akamaro umubiri. Icya mbere, karoti ivura amaso. Uwo ni umumaro wa mbere. Amaso aryana, amaso, umuntu ukunda kubyiringira amaso agomba kurya karoti. Noneho karoti, umutobe wa karoti nawe ukavura indwara z'abana, arizo nzoka. Uriya mutobe wa karoti kandi nawe usohora inzoka zo mu nda. Karoti rero, salade yayo wayirya, ukayirya mbere y'uko urya ibiryo. Noneho izi salade ni nziza cyane ku bantu bafite amara, ku bantu bari kujya kubagisha amara, mukwiriye gukoresha ino karoti kubera ko iragenda ikajya mu mara, ikozamo, igakuramo umwanda wose uri mu mara. Yoza amenyo neza, amenyo agasa neza. Karoti kandi ivura amaso muri rusange. Abantu mushaka kugira amaso y'umweru, iyo ufashe karoti ugashyira umutobe wayo, ugashyiramo indimu, biba byiza kuko wa mutobe uraryohera cyane. No kuyihekenya nabyo ni byiza. Izi salade rero nazo ni nziza cyane. Murabona yuko ano menyo, kubera gukoresha karoti, ushatse wafata intuza, ukajya ugafata karoti ikavanga na Colgate, noneho ukazajya wogesha amenyo. Ni byiza kuyinywa mu mutobe. Murabona jus yayo ni nziza cyane, uyivanze na betterave. Nanone ugafata karoti, umutobe ukawuvanga na pomme, uwo mutobe ni mwiza cyane, uvura amara. N'ikindi, abakobwa bavuga ko bafite ibiheri mu maso, ujya usanga karoti gukunda kuyikoresha cyane bagira uruhu rwiza. Abantu bashaka kugira uruhu rwiza cyane bakunda gukoresha karoti. Murabona ko karoti ziri mu moko ane, zifite amoko ane, ariko noneho zose ntabwo zikora mu buryo bumwe, buba butandukanye. Rero karoti ni nziza cyane. Ikindi, bariya abantu bakunda kujya kwivuza amaso, mugane karoti kuko karoti ikora byinshi. Abantu bafite inzoka za amibe, za teniya, uno mutobe wa karoti usohora ziriya nzoka, cyane cyane ku bana. Abantu bafite abana barwaye inzoka, uriya mwana iyo ukunda kumuha umutobe wa karoti, murabona ni umutobe mwiza, uriya mutobe uragenda ugasohora inzoka zose zose zo mu mara. Murabona yuko haba na pizza za karoti, izi ni pizza. Karoti burya igira pizza iryoshye bya hatari. Karoti muyikunde kuko ni umuti ukomeye, kandi karoti ni ibiryo bikomeye. Ndetse abantu bakunda kurwara akarizo bagomba gukoresha karoti kuko karoti ni umuti ukomeye cyane. Karoti rero yoza amenyo. Nababwiye ko ufata karoti, umuti wa karoti. Murakoze, mukore subscribe.